Kubara igice cya 26. Babara Abisirayeli ubwa kabiri. Hanyuma ya mugiga iyo Uwiteka abwira Mose na Eleyazari mwene Aroni umutambyi ati, mubare umubare w'iteraniro ry'Abisirayeli ryose bamaze imyaka 20 bavutse cyangwa isaga, abo mu Bisirayeli bose babasha gutabara, mubabare nk'uko amazu ya ba sekuru ari. Mose na Eleyazari umutambyi bababwirira mu kibaya cy'Imowabu kinini bari kuri Yorodani ahateganye n'i Yeriko bati, abamaze imyaka 20 bavutse cyangwa isaga aba ari bo babarwa uko Uwiteka yategetse Mose n'Abisirayeli bavuye mu gihugu cya Egiputa. Rubeni niwe wari imfura ya Isirayeli. Bene Rubeni naba: Henoki wakomotsweho n'umuryango w'Abahenoki, na Palu wakomotsweho n'umuryango w'Abapalu, na Hesironi wakomotsweho n'umuryango w'Abahesironi, na Kalumi wakomotsweho n'Abakalumi. Iyo niyo miryango y'Abarubeni. Ababazwe bo muri bo bari inzovu 4,330. Bene Palu ni Eliyabu, bene Eliyabu ni Nemuweli na Datani na Abiramu. Abo nibo Datani na Abiramu babandi bahamagarwaga mu iteraniro bagomeye Mose na Aroni. Bafatanije n'iteraniro rya Kora ubwo bagomeraga Uwiteka, ubutaka bukasama bukabamirana na Kora ubwo iryo teraniro ryapfaga, umuriro ugakongora abagabo 250 bakaba akabarore. Ariko abahungu ba Kora ntibaragapfa. Bene Simeyoni nk'uko imiryango yabo iri naba: Nemuweli wakomotsweho n'umuryango w'Abanemuweli, na Yamini yakomotsweho n'umuryango w'Abayamini, na Yakini wakomotsweho n'umuryango w'Abayakini, na Zera wakomotsweho n'umuryango w'Abazera, na Shawuli wakomotsweho n'umuryango w'Abashawuli. Iyo niyo miryango y'Abasimeyoni, bose bari inzovu 2,200. Bene Gadi nk'uko imiryango yabo iri naba: Sefoni wakomotsweho n'umuryango w'Abasefoni, na Hagi wakomotsweho n'umuryango w'Abahagi, na Shuni wakomotsweho n'umuryango w'Abashuni, na Ozini wakomotsweho n'umuryango w'Abozini, na Eri wakomotsweho n'umuryango w'Aberi, na Alodi wakomotsweho n'umuryango w'Abalodi, na Aleri wakomotsweho n'umuryango w'Abaleri. Iyo niyo miryango y'Abagadi. Ababazwe bo muri bo bari inzovu 4,500. Bene Yuda ni Eri na Onani. Eri na Onani bapfiriye mu gihugu cy'i Kanani. Bene Yuda nk'uko imiryango yabo iri naba: Shera wakomotsweho n'umuryango w'Abashera, na Pelesi wakomotsweho n'umuryango w'Abapelesi, na Zera wakomotsweho n'umuryango w'Abazera. Bene Pelesi naba: Hesironi wakomotsweho n'umuryango w'Abahesironi, na Hamuli wakomotsweho n'umuryango w'Abahamuli. Iyo niyo miryango y'Abayuda. Ababazwe bo muri bo bari inzovu 6,500. Bene Isakari nk'uko imiryango yabo iri naba: Tora wakomotsweho n'umuryango w'Abatora, na Puwa wakomotsweho n'umuryango w'Abapuwa, na Yashubu wakomotsweho n'umuryango w'Abayashubu, na Shimuloni wakomotsweho n'umuryango w'Abashimuloni. Iyo niyo miryango y'Abisakari. Ababazwe bo muri bo bari inzovu 6,400. Bene Zebuluni nk'uko imiryango yabo iri naba: Seredi wakomotsweho n'umuryango w'Abaseredi, na Eloni wakomotsweho n'umuryango w'Abeloni, na Yahileli wakomotsweho n'umuryango w'Abayahileli. Iyo niyo miryango y'Abazebuluni. Ababazwe bo muri bo bari inzovu 6,500. Bene Yosefu nk'uko imiryango yabo iri ni Manase na Efurayimu. Bene Manase naba: Makiri wakomotsweho n'umuryango w'Abamakiri. Makiri yabyaye Gileyadi. Gileyadi yakomotsweho n'umuryango w'Abagileyadi. Bene Gileyadi naba: Yezeri wakomotsweho n'umuryango w'Abayezeri, na Heleki wakomotsweho n'Abaheleki, na Asiriyeli wakomotsweho n'umuryango w'Abasiriyeli, na Shekemu wakomotsweho n'umuryango w'Abashekemu, na Shemida wakomotsweho n'umuryango w'Abashemida, na Heferi wakomotsweho n'umuryango w'Abaheferi. Selofehadi mwene Heferi ntiyabyaye abahungu, ahubwo yabyaye abakobwa, kandi abakobwa ba Selofehadi bitwa Mahila na Nowa na Hogila na Miluka na Tirusa. Iyo niyo miryango y'Abamanase. Ababazwe bo muri bo bari inzovu 5,200. Bene Efurayimu nk'uko imiryango yabo iri naba:
Shutela wakomotsweho n'umuryango w'Abashutela, na Bekeri wakomotsweho n'umuryango w'Ababekeri, na Tahani wakomotsweho n'umuryango w'Abatahani. Bene Shutela naba: Erani wakomotsweho n'umuryango w'Abelani. Iyo niyo miryango y'Abefurayimu. Ababazwe bo muri bo bari 3,2,500. Abo nibo buzukuruza ba Yosefu nk'uko imiryango yabo iri. Bene Benyamini nk'uko imiryango yabo iri naba: Bera wakomotsweho n'umuryango w'Ababera, na Ashiberi wakomotsweho n'umuryango w'Abashiberi, na Ahiramu wakomotsweho n'umuryango w'Abahiramu, na Shufamu wakomotsweho n'umuryango w'Abashufamu, na Hufamu wakomotsweho n'umuryango w'Abahufamu. Bene Bera ni Arudi na Namani. Arudi yakomotsweho n'umuryango w'Abarudi, Namani yakomotsweho n'umuryango w'Abanamani. Abo nibo buzukuruza ba Benyamini nk'uko imiryango yabo iri. Ababazwe bo muri bo bari 4,500. Bene Dani nk'uko imiryango yabo iri naba: Shuhamu wakomotsweho n'umuryango w'Abashuhamu. Uwo ni wo wakomotsweho n'imiryango y'Abadani nk'uko imiryango yabo iri. Imiryango y'Abashuhamu yose ababazwe bo muri yo bose bari 6,400. Bene Asheri nk'uko imiryango yabo iri naba: Imuna wakomotsweho n'umuryango w'Abimuna, na Ishivi wakomotsweho n'umuryango w'Abishivi, na Beriya wakomotsweho n'umuryango w'Ababeriya. Bene Beriya bakomotsweho n'iyi miryango: Heberi yakomotsweho n'umuryango w'Abaheberi, Marikiyeli yakomotsweho n'umuryango w'Abamarikiyeli. Umukobwa wa Asheri yitwa Sara. Iyo niyo miryango yakomotse kuri bene Asheri. Ababazwe bo muri yo bari 5,300. Bene Nafutali nk'uko imiryango yabo iri naba: Yahiseri wakomotsweho n'umuryango w'Abayahiseri, na Guni wakomotsweho n'umuryango w'Abaguni, na Yeseri wakomotsweho n'umuryango w'Abayeseri, na Shilemu wakomotsweho n'umuryango w'Abashilemu. Iyo niyo miryango y'Abanafutali nk'uko imiryango yabo iri. Ababazwe bo muri bo bari 4,500. Abo nibo babazwe bo mu Bisirayeli bose bari 6,730. Uwiteka abwira Mose ati: abo azaba ari bo bagabanywa igihugu ho gakondo nk'uko umubare w'amazina yabo uri. Abaruta abandi ubwinshi uzabahe gakondo nini, abake uzabahe gakondo nto. Umuryango wose uzahabwe gakondo ihwanye n'umubare w'ababazwe bo muri wo. Ariko igihugu kizagabanywe n'ubufindo, gakondo zabo zose zizitirirwa amazina y'imiryango ya basekuruza. Uko ubufindo buzategeka azaba ariko gakondo yabo igabanywa abenshi n'abake. Ababazwe bo mu Balewi nk'uko imiryango yabo iri naba: Gerushoni yakomotsweho n'umuryango w'Abagerushoni, Kohati yakomotsweho n'umuryango w'Abakohati, Merari yakomotsweho n'umuryango w'Abamerari. Iyi niyo miryango y'Abalewi: umuryango w'Abaribuni, n'uw'Abaheburoni, n'uw'Abamahari, n'uw'Abamushi, n'uw'Abakora. Kandi Kohati yabyaye Amuramu. Muka Amuramu yitwa Yokebedi mwene Lewi, yabyariye muri Egiputa. Abyarana na Amuramu Aroni na Mose na Miriyamu mushiki wabo. Aroni yabyaye Nadabu na Abihu na Eleyazari na Itamari. Nadabu na Abihu bapfuye ubwo boserezaga umuriro udakwiriye imbere y'Uwiteka. Ababazwe bo muri bo bari 2,300, abahungu n'abagabo bose bahereye ku bamaze ukwezi bavutse. Kandi ntibarakabaranwa n'Abisirayeli bandi kuko batahawe gakondo mu Bisirayeli. Abo nibo babazwe na Mose na Eleyazari umutambyi, babariye Abisirayeli mu kibaya cy'Imowabu kinini bari kuri Yorodani hateganye n'i Yeriko. Ariko muri bo ntihaba n'umwe wo mu bari babazwe na Mose na Aroni umutambyi babariye Abisirayeli mu butayu bwa Sinayi. Kuko Uwiteka yari yavuze ati: ntibazabura gupfira mu butayu. Ntihasigara n'umwe muri bo keretse Kalebu mwene Yefune na Yosuwa mwene Nuni.